Abantu musanzwe muhanganye n'ikibazo rwose cyo guterwa n'imibu n'amasazi, twa dukoko twose tubatesha umutwe twarambiranye, twanze kuvaho ngo dushire, nabazaniye igisubizo. Muri Serena tugira insect killer. Iryo zina ubwaryo, iyo ukivuga insect killer, uhita wumva ko ari igikoresho kigenewe kugira gute? Kudukiza twa duparasite tudutesha umutwe. Hari uri mu gikoni, uri mu biro, uri mu rugo, uri mu nzu, uri mu cyumba, gura Sayona insect killer izakurinda guhora ukora nka biriya nari gukora mu kanya, sibyo? Insect killer urayicomeka, ifite urumuri rwihariye rukurura imibu, rukurura udusazi, twa tuntu twose tugutesha umutwe tugapfira rimwe. Iyo kibeshye kakagwa hariya, iba ifite neutralizer rwose, iratuneutralizinga twose tugashira, sibyo? Tube ahantu hasukuye, hari isuku, dutandukanye n'indwara ziterwa na turiya dukoko dukwirakwiza umwanda, haba mu mazu, mu byikoni byacu cyangwa se mu biro, tubeho dutekanye. Ubuzima bwiza nicyo cya mbere Sayona iha agaciro. Gura insect killer ya Sayona, utandukanye n'udukoko twaguteshaga umutwe. Gana iduka rya Sayona aho waba uherereye hose, baguhe Sayona insect killer.